Reka tubasuhuze tubifurize ibihe byiza mwe mukurikiye radiyo Rwanda ni umwanya w'isesenguramakuru hano kuri radiyo Rwanda ndi Barore Cleophas. Nyuma y'igihe kirekire isi ihanganye n'icyorezo cya coronavirus n'ubu kitararangira, abantu baribuka ko ibintu byari byifashe hataraboneka urukingo, baribuka uko buri gihugu cyagerageje guhangana n'iki cyorezo, uko buri gihugu cyabyitwayemo, ariko by'umwihariko kubanza kimwe mu bizasigara mu mitwe y'abantu ari uko habayeho igihe abantu basabwe kuguma mu rugo, kwambara agapfukamunwa n'ibindi bizaba byarabakozeho kubera COVID-19. Ibi navuga ngo ninjye ubivuze, ariko ubundi ntawe uzibagirwa ko COVID-19 yamutwaye uwe, kandi mu kumushyingura hagatabara ngerere kubera ko byari ukugera bajya mu kiriyo no kwirimbi, ko yamuniza akayikira hamana. Ntawe uzibagirwa ko yamuhombeje, ntawe uzibagirwa ko yatumye asibira atabuza amanota, ko yamubihirije ubukwe n'ibindi birori, ko yatumye areka kujya gusenga bikamuviramo kugwa kugendanira ko n'ibindi. Ariko hari n'abazagira bati ibyago ntugahore, ariko kandi ntugahere kubera ko bo bayikuyemo inyungu ziturutse se kuki, ibyo muraba mubitekerezaho. Ariko reka tubararikire kubana natwe muri iki kiganiro. Tugiye kuvuga ku ntambwe imaze guterwa mu guhangana na COVID-19. Ese aho ibintu bigeze, icyo bita ubuzima bwa mbere ya COVID-19 bwaragarutse? Ese ubwo inkingo zabonetse, aho biracyari ngombwa gukomeza kwikinga mu gapfukamunwa, cyangwa abantu bakwikingiza ku bwinshi ariko bagasubira mu mudendezo bahoranye? Nubwo tugiye kwibanda kuri gahunda yo gukingira iki cyorezo, ariko turanyura no mu rugendo rwose turebera hamwe ibikomere rwasize n'uburyo bwiza bwo guhangana nabyo. Dufite abatumirwa muri iki kiganiro nk'uko ari ibisanzwe. Turi kumwe hano muri studio za radiyo Rwanda na Dr. Nsanzimana Sabin, umuyobozi wa RBC. Ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Ku murongo wa telefone turi kumwe na guverineri w'intara y'Uburengerazuba François Habitegeko. Muraho? Barore. Burengerazuba murakomeye? Turaho, turakomeye. Yego, mwakoze kwitabira iki kiganiro. Twatumiye kandi twashatse kumva n'ijwi ry'abanyamadini ndetse n'amatorero. Turi kumwe na Bishop Nzeyimana Innocent, nawe ari ku murongo wa telefone. Bishop, muraho? Muraho neza Barore. Murakomeye? Turaho, turashima Imana. Imana ishimwe. Nikaze rero mu kiganiro isesenguramakuru hano kuri radiyo Rwanda. Murakoze cyane. Reka mpere hano muri studio. Dr. Nsanzimana, kugeza ubu gahunda yo gukingira imaze kugera ku bangana iki mu Rwanda, kandi icyo cyegeranyo mugereranyije n'ibindi bihugu mwavuga ko u Rwanda ruhagaze rute kuri iki gikorwa? Murakoze cyane kuri iki kiganiro, kandi n'iby'urukingo nicyo gikoresho dufite ubu ngubu gikomeye mu guhangana n'iyi ndwara, kuko hari hashize igihe dukoresha ibindi usanga bifite aho bigera bikananirwa cyangwa se bikakenera inyunganizi. Mu Rwanda rero nibyo tumaze amezi atari make dutanga urukingo, numva agera hafi kuri 7 mu buryo bwagutse. Tumaze guha abantu nibura doze ya mbere bagera kuri 5 miliyoni mu bantu 7 miliyoni n'abantu 800,000 twateganyaga kuruha mu mpera z'umwaka utaha. No kuvuga abantu 60% by'abaturage bose bashobora gufata urwo rukingo barengeje imyaka 18. Bivuze ko doze imwe idahagije, niyo mpamvu iyo tuvuga ngo wakingiwe byuzuye ari uwafashe nibura doze 2, aho tukaba tumaze kugera ku bantu 2 miliyoni n'ibihumbi 700. Bivuga ko hari abarenga 2 miliyoni bategereje gufata doze yabo ya kabiri. Ibi binumvikana ko inyinshi zije muri iyi minsi nyine ya vuba, kuko hagati ya doze imwe n'indi akenshi usanga hanyuramo ibyumweru 3 cyangwa se 4 bitewe n'ubwoko bw'urukingo. Navuga ko mu ijanisha tumaze guha nibura abantu doze ya mbere, mu bo twateganyaga gukingira abantu 60 hafi n'8%. Bamaze gukingirwa byuzuye n'abantu 30 hafi na 6%. Ibyo ariko ntibivuga ko ari abo twifuza bose, kuko uko ubushakashatsi butera imbere tubona ko n'abakiri bato bari munsi y'imyaka 18 nabo bakeneye urukingo. Akaba ari nacyo gishya navuga dufite uyu munsi, kuko ku munsi w'ejo twagize inama n'abashakashatsi bemeza ninde ufata urukingo hano mu Rwanda. Akanama kihariye kanemeje yuko n'abari munsi y'imyaka 18 kugera kuri 12 bashobora nabo kwemererwa kuzahabwa urukingo mu minsi ya vuba. Icyo nacyo ni igishya kiribuze gutuma dukingira abantu benshi. Ubu bigeze kuri bandi? Ubu twakingiraga 18 kuzamura,
ni ukuvuga mu ntara zose mu turere twose nibo bari guhabwa urukingo bivuga ko umuntu ufite imyaka 17 16 15 se ntabwo yari yemerewe gufata uru rukingo ni icyo rero gishya cyahindutse kiribuze gutangira ariko turabanziriza n'ubundi kubakuze kuko iyi ndwara usanga yibasira ukuze cyane kurusha ukiri muto umanuka mu myaka ariko ntawe isiga mu by'ukuri buri wese ashobora kuyandura. mu nyemerere mbaze guverineri niba izi nkingo mu ntara ashinzwe y'uburengerazuba ubwo n'abandi ariko uyu munsi twahisemo gufata uburengerazuba izi nkingo guverineri ziritabirwa nibura kuri ibyo byiciro yaramaze kuvuga abemerewe gukingirwa baritabiriye. Murakoze cyane Barore ndabashimiye kuri iki kiganiro mwadutumiyemo shimira na Dr Sabin nawe utangaje uko bihagaze uyu munsi mu gihugu hose yendagiye nibanze ku ntara y'uburengerazuba turashimira natwe ubuyobozi bukuru ko izi nkingo natwe zatugezeho ntabwo zibanze mu mujyi wa Kigali gusa natwe zatugezeho kuko muri izo nkingo amaze kuvuga inkingo zimwe twita ngo ni urukingo rwa mbere zatugezeho zigera kugeza uyu munsi kuri miliyoni imwe n'inkingo 157,144 zikaba rero zarahawe abaturage cyane cyane duhereye ku bakuze nk'uko yabivuze ariko tugenda tumanuka twari tugeze no ku bafite imyaka 18 ubu rero abagera kuri miliyoni n'ibihumbi 108,138 barazihawe nimugoroba twabaraga imibare y'inkingo dusigaranye tukabona dusigaranye inkingo 49,000 n'inkingo 6 ariko nk'uko babivuze n'izindi zazindi zituma umuntu ahabwa urukingo rwa kabiri zigenda ziza uko amatariki ageze nazo tukazitanga. Barugize uti rero se nta bibazo birimo nari mpereye ku bisubizo ariko n'ibibazo ntibyabura mu kazi nk'aka ngaka ibibazo nabyo bigenda biboneka cyane cyane hari ibibazo bijyanye n'imyumvire twagiye tubona y'abantu bafite imyumvire navuga idasobanutse kenshi bavuga ko ishingiye ku madini ku myemerere nubwo ari bake ukabona ko ari mu bujiji bukomeye. iyo myumvire iyo mwahuye nayo yari imeze ite bavugaga ko ikibazo kimeze gute? Hari abantu cyane cyane bagenda babita amazina atandukanye ariko bavuga ko badakeneye gukingira kuko Imana yabakingiye. Abo ngabo rero usanga bagoreka rimwe na rimwe ndetse bagafatirwa no mu bikorwa bitari byiza byo kugira ngo basangize abandi baturage iyo myumvire yabo itari myiza. Hari abagiye bandika ibintu by'inyandiko bagashaka kuzikwirakwiza kugira ngo base n'abakora ubukangurambaga mu bandi baturage babumvisha ko izo nkingo atari nziza kuzifata. Bamwe bavuga ngo by'imibare hari ibintu by'imibare 666 bigenda bivugwa n'ibindi ubona bishingiye ku myumvire itari myiza ariko ngira ngo ntabwo ari kuri iki gikorwa cy'inkingo gusa kenshi usanga abo bantu gahunda za leta mu by'ukuri batazumva mujya mubumva bakamira inka hasi batema amakawa nabo ngabo nubwo rero baba ari bake ntabwo twifuza ko basigara niyo mpamvu dukomeza ubukangurambaga. turi kumwe muri iki kiganiro na Bishop Nzeyimana Innocent. Bishop urabyumvise ko hari abantu Imana yaba yarakingiye? Ndabyumvise ariko abo ngabo baribeshye cyane kuko ijambo ry'Imana mu Batesalonike ba mbere ibice 5 ku murongo wa 23 aravuga ngo Imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe bitazasangwaho umugayo. Urumva Imana ubwayo niyo
iriho ikangurira abantu, ni ijambo ry'Imana. Ibyo dukora byose tubikora bishingiye ku ijambo ry'Imana. Ndumva rero umuntu w'umukristo cyangwa se ufite imyizerere iyo ari yo yose, umuntu ushingiye cyangwa se uba mu myizerere ishingiye ku miryango y'abemera, ndumva wagira icyo avuga akavuga ko gukingirwa cyangwa se urukingo ari ibya antikristo cyangwa se bitemewe. Ntaho yaba bikura mu ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ubwaryo ritubwiye ngo umubiri, ubugingo n'umwuka byose birindwe bitazasangwaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza. Bigaragara ngo rero ikintu kidashingiye ku ijambo ry'Imana nta shingiro kiba gifite. Nimba wizera ukaba unyuranya n'ijambo ry'Imana, ubwo iba ari imyumvire yawe ku giti cyawe, ariko ntabwo iba ari imyumvire ishingiye ku ijambo ry'Imana. Ariko uwo murongo muvuze Bishop, uwo murongo muvuze nta rukingo rwanditsemo. Urukingo iyo bavuze ngo umubiri urindwe, iyo bavuze ngo umubiri urindwe, ni ukuvuga ngo umubiri urindwa iki? Umubiri urindwa indwara. Umubiri urindwa iki? Umubiri urindwa gukora ibiwunaniza. Umubiri urindwa iki? Urindwa ibiyobyabwenge. Umubiri urindwa iki? Kuko umubiri ni urusengero rw'umwuka. Noneho rero nimba umubiri ari urusengero rw'umwuka, birabujijwe kuba wakwangiza urwo rusengero rw'umwuka. Nimba muri wowe uvuga ngo gukingirwa ntibyemewe, ubikura hehe? Ubishingiye kuki? Ndaguha urugero. Nimba Yesu ubwe yemera ko imiti ikora, urabizi ko hari igihe bamuzaniye abantu ngo bavure, agatoba utwondo akabasiga ku maso. Burya yaratangije uruganda rw'imiti, bivuga ngo hari aho yakirishaga ijambo, hari n'aho yakizaga, aberetse ko imiti yemewe. Bigaragara ngo umuntu ufite imyumvire idahuye n'ijambo ry'Imana, uwo nguwo ntaho ashobora gushingira. Roho nziza mu mubiri muzima, kuko igihe umubiri wanjye utameze neza, nimba umubiri wanjye utameze neza, nta shimwe rizaba muri jye. Nimba muri jyewe ntameze neza, sinzaririmba, sinzavuga ubutumwa, sinzakorera Imana. Iyo umubiri utameze neza, kuba ari ukuniha, kuba ari ukuganya. Niyo mpamvu rero Imana yita ku mubiri cyane, kuko umubiri ni ikintu Imana yafatiye umwanya. Intare mu muntu yakoze ibintu bibiri. Cya mbere yaramubumbabumbye mu mukungugu, irangije ibona hari icyo abuze imuhumekeramo. Bivuga ngo umubiri Imana iwitaho, kandi n'ubugingo Imana ibwitaho, umwuka iwitaho. Utakoze ibyo uba utujuje icyo ijambo ry'Imana rikubwira. None se ko reka wenda nsubire kwa Guverineri Habitegeko, dukurikije ibyo Bishop Nzeyimana avuze, iyo myumvire muvuga mwagiye muhura nayo kuri ibi bijyanye no kwitabira igikorwa cy'inkingo, ariko ukagira uti hari n'ibindi bashobora kutitabira bavuga bati Imana yabitubujije. Abo bantu bababwira ko iba yabibabujije mu buhe buryo? Ni mu buryo bw'ijambo ry'Imana nk'uko Bishop yarabivuze? Ni iyo mubaganirije, niba mubaganiriza ubwo muraza kutubwira n'ingamba n'uko mubafasha muri urwo rugendo rwabo, bababwira ko babivana hehe, ko ibiba yabibabwiye mu buhe buryo? Murakoze Barore, reka mbanze nshimire cyane Bishop ku buryo busobanuro atanze. Mvuge ko nemeranywa nawe cyane. Ikintu rero baba bavuga, ngira ngo izi nkingo ziza zavugiweho amagambo menshi, si na hano gusa. Ntekereza ko iterambere ry'itangazamakuru n'imbuga nkoranyambaga byabigizemo uruhare rukomeye cyane, kuko nk'uko mubizi, gukingira ntabwo ari iby'uyu munsi. Gukingira si iby'uyu munsi. Uzarebe Barore n'abasaza bacu batubyaye bakuze cyane, uzabasanga ibintu by'injorogo hariya ku maboko. Kera sinzi nuko banakingiraga abantu bose bafite ibikovu by'aho bagiye bakingirwa. Babyitaga ngo ni urukato. Iby'urukato. Mu by'ukuri abana bose uyu munsi usanga bakingiye ku kigero cyo hejuru. No muri iyi minsi tumaze iminsi tureba abana bacikanywe ngo bagende bahabwa ibinini. Inkingo ziratangwa umunsi ku munsi.
kumva rero urukingo rwa kovidi ari rwo rwateza ikibazo, iyo ni ya myumvire ibifite aho ituruka nyine mu bantu bake cyane bigize imbonere, niko navuga ngo mu ijambo ry'Imana, kuko iyo myumvire ni nayo yatumye bitandukanya n'amatorero ubundi bari basanzwe babarizwamo. Kuko uyu munsi navuga ko nta torero ryemewe rifite iyo myumvire, abantu ntibazanabyitiranye, ni abantu mu by'ukuri batagira aho babarizwa. Wamubaza se ubundi itorero ryawe ni iri, ibyo urabishingira kuki? Ati mu ijambo ry'Imana hari ahantu havuga ngo iminsi ya nyuma bizagenda gutya, ukumva umuturage wa Mugonero ufite n'inzu idakurungiye uri kurwana n'imibereho aravuga ngo Bill Gates ngo arashaka ngo kumushyira chips ngo mu mubiri ngo ajya mu control. Ukibaza wowe ufite ikibazo no kubona ibyo kurya bihagije, kwigisha umwana ni ikibazo, ariko ufite ikibazo ngo cya Bill Gates yagira ikibazo cy'umuturage wa Mugonero uri kurwana no kubona amakayi y'umwana byihurira he? Ni imyumvire rero idasobanutse. Mu by'ukuri nshimira n'amadini n'amatorero turi gufatanya kugira ngo babashe gusobanurira neza abantu ijambo ry'Imana. Ubundi Bibiliya bisaba nyine umuntu kuyisoma no kuyumva, nabyo bisaba kujijukirwa. Rimwe na rimwe rero hari bagenda nyine bayigoreka kubera no kutamenya kuyisobanura no kuyisobanukirwa. Ariko icyiza ni uko bataraba benshi, ari bake, kandi abantu bose usanga turi ku rugamba rwo kubumvisha. mu kanya muri butubwire icyo uko mubafasha, ariko reka hano muri studio Dr Sabin atubwire niba uru rukingo havuzwe impungenge nyinshi. Guverineri Habitegeko atubanza ari influence ya social media n'ibindi, isi yabaye nk'umudugudu, ni amakuru ashobora kuba aturuka ahandi, ariko kandi akanavuga ati harimo n'imyumvire. Ubundi izindi nkingo zo muri rusange uretse uru rwa covid, muri gahunda musanzwe mukora yo gukingira, hari aho muhura n'ibibazo bya resistance by'aya makenga ku zindi nkingo? Murakoze. Nibyo, dufite inkingo zirenga 14 dusanzwe dutanga muri gahunda y'igihugu y'ikingira. Nk'uko yaranabivuze guverineri, ntabwo ari rwo rukingo rwa mbere, ndatekereza ko atari narwo rwa nyuma rugiye gukoreshwa ku bantu ku isi. Ngira ngo urukingo abantu benshi bazi rwa mbere rwabayeho mu 1700, nirwo rwa mbere rwagiye rutuma n'indwara tuzi nka za polio n'izindi zagiye zicika ku isi kubera urukingo. N'uyu munsi rero turacyazikingira n'izo zacitse kugira ngo zitanagaruka, kuko ubihagaritse n'ubundi indwara dukoko za virusi ziba zihari ari nyinshi. Ku bijyanye rero n'abantu dukingira izindi nkingo, cyane cyane abana, ibipimo bigaragaza ko ubwitabire bw'inkingo mu Rwanda ruri kuri 95%. Hari abantu 5% usanga ku mpamvu runaka batitabira. Ubundi ntabwo byari bisanzwe ko tubona udutsiko tw'abantu bashingiye ku kwemera runaka bahagarara bakavuga bati urukingo ntabwo turwizeye, kandi mu kwezi gushize cyangwa mu kwezi kuzaza azaza n'umwana we kumukingiza imbasa. Icyo ni ikintu numva kirimo n'imyumvire ikwiye guhinduka mu buryo bwihuse, kuko niba warakingije umwana wawe kugira ngo atamugara, ariko wowe ukavuga ko utakwikingiza kuri covid, none ishobora no kukwica cyangwa ikajya no ku bandi, icyo gihe haba hari no kwivuguruza, ariko kuvanzemo no kutamenya neza urukingo ubundi rumaze iki. Hari n'uwavuze ati ese uratinya urukingo ngo ruraturuka mu mahanga, ntabwo uzi iki rurimo. Ibyinshi turya, ibyo tunywa, za fanta wanyweye uvuye mu ayo masengesho yo munsi y'igiti cyangwa ahandi mwasengeye, ese bya binini uhabwa kwa muganga ko byose tutabikorera aha, ari ufite ayo makenga wagakwiye no kwibaza no kuri ibyo bindi. Ahubwo ngira ngo ubuzima wahita ubuhagarikira aho ngaho, kuko isi ni umudugudu duhana byinshi.
nayo mpamvu mvuga yuko abantu bayobya abandi mu ubwo buryo navuga ko baba bangiza n'ubuzima rusange kuko hari abenshi tuzi n'izindi ndwara twakozemo mbere twajyaga tubona abantu bavuga ngo ya miti igabanya ubukana bwa virusi itera sida abantu barayanga nyuma ukabona umuntu aje yarashize yasigaranye abasirikare barinda umubiri nka 2 cyangwa 3 gusa ngo baramubwiye yuko Imana yamukijije virusi itera sida. Abo bantu tujya tubabona mu zindi ndwara ariko ku rukingo muri iyi minsi rutaranaboneka yemwe byaravugwaga cyane. Ikiza nuko bagenda bagabanuka. Twizeye ko nabo basigaye nyuma bake 3 4 5 nabo bazagenda bumviraho bagafata urukingo. Bishop Innocent Nzeyimana ngira ngo urabyumvise guverineri w'uburengerazuba aragira ati atari ku bundi banza baranacitse abungeri babo. Turafata se ko ari intama zitacyumvira abungeri, turafata ko ari iki Bishop? Ese abari mu nsengero bo nibura insengero zarabafashije kugira imyumvire muri iki gikorwa? Ndagushimiye Barore kandi ndashimira n'abagenzi banjye bamaze gutanga ibitekerezo bitandukanye bashingiye ku byo babona aho bakorera cyangwa se aho baherereye aho bayobora. Ndagira ngo mbanze iki kintu nyivuge mu buryo bumeze gutya, nuko abanyamadini ya madini yemewe, ya madini afite ubuzima gatozi, ya madini akora mu buryo buzwi, ndahamya ko iyo myumvire itarimo, kuko impamvu mbihamya urukingo ruza abapasiteri nitwe twabaye abambere mu gufata urukingo. Ndibaza ko binyuze muri RGB, binyuze mu turere, muri za jafu zitandukanye z'uturere, habayeho kwiyandikisha abajya gufata urukingo mu banyamadini. Ndibaza ibyo byarabaye kandi turi mu bambere bafashe inkingo zombi. Ibyo rero amadini atandukanye, ari abapasiteri babo, ari abapadiri babo, ari abayisilamu, abo ngabo izo nkingo barazifashe. Ikindi cya kabiri ndagira ngo mbanze nanasobanure ko muri iyi mibare Dr. Sabe yaduhaye miliyoni 7,800,000 bamaze guhabwa urukingo rumwe. Ndahamya ko ari mu banyamadini kuko murabizi miliyoni 5 yavuze miliyoni 5 bamaze gufata doze ya mbere. Miliyoni 5 bamaze gufata doze ya mbere. Ndahamya ko ari mu banyamadini kuko bari mu madini atandukanye. Impamvu ni izi: burya hari abantu iyo bavuze abanyamadini, hari abantu badasobanukirwa neza ese abanyamadini ni bande baba bavugwa. Yemwe n'aba bashyiraho politike nziza ibasha gufasha abanyarwanda baba barizwa mu madini atandukanye. Ni ukuvuga ngo aba bantu bari mu byiciro bitandukanye kandi bava mu madini. Bamwe bava muri Kiliziya Gatolika, abandi bava mu Baprotestanti, abandi bava mu madini atandukanye. Bivuga ngo bava mu miryango ishingiye ku myemerere itandukanye. Ndagira ngo rero nidutekereza abo baba baratanye, tujye tubatekereza ko muri sosiyete nyarwanda cyangwa se mu muryango nyarwanda ntihaburamwe abantu bafite imyumvire bene iyo, ariko iyo babonetse byitwa ko bavuye mu madini, ari abanyamadini. Noneho twavuga abanyamadini tugahita twumva ko ari amadini akora ibyo. Ntabwo ari amadini akora ibyo, ahubwo ni ba bandi muri sosiyete nyarwanda babasha kugira imyumvire itariyo kandi ni bakeya. Urugero, nk'ubu muri covid turi mu bantu bagiye ku mateleviziyo, mu bitangazamakuru bitandukanye, dukangurira abantu kwirinda covid no kuyirwanya. Turi mu bantu babashije gufasha abantu mu buryo butandukanye kugira ngo tuzamure imyumvire. Muri iyi gahunda ya Sindohoka, abanyamadini, abapasiteri, abaki bose, abapadiri, abasenyeri, abantu b'ingeri zose babarizwa mu byiciro bitandukanye, twabashije gukora ubukangurambaga muri iyi gahunda ya Sindohoka. Murabizi neza ibyo ni ibintu mubona ku mbuga nkoranyambaga byagiye bikorwa kugira ngo tubashe gufasha abantu. Ariko abantu nk'abo babaho, abantu nk'abo bafite imyumvire baba, ariko ni bakeya. Ariko ikibazo, igitotsi iyo kigiye mu mata, amata ahita yandura, bikagaragara neza ko ayo mata utabasha kuyanywa, bakaba babona amata yose ko yagize ikibazo. Ariko ndagira ngo mbabwire ko abo bantu ni bake kandi ntaho bashingiye, nta jambo ry'Imana bashingiyeho. Ni kimwe. Bishop uragira uti baduhaye inkingo ariko bariya bavuga ko mwaguye mwebwe, ubwo niko baba bafata?
n'ubundi nigeze kujya kwa muganga kuri bariya bafite ikibazo cy'ubumuga mu mutwe. ni ukuvuga ngo abo ngabo iyo ugiye kubasura bakubwira ko ari wowe urwaye wari bazima. Bigaragara ngo nta umuntu urwaye nyine ntashobora kubona ko warwaye, ahubwo umureba niwe ubona ko arwaye. Nta kuntu umuntu ashobora kuvuga ko ahagaze neza azi neza ko ibyo ari havuga binyuranije n'ijambo ry'Imana. Nimba uvuga ko kwivuza bitemewe, ukavuga ko kwikingiza bitemewe, urabivuga ushingiye hehe? Ku ijambo ry'Imana ntibirimo. Bashingira kuri ya mibare ngo niba ari 6 ikurikiranye iranditse. Antikristo baramutinya, ahubwo nagera igihe cyo gukora ku mugaragaro ntibazamumenya. Antikristo igihe cyo gukora ntikiragera. Abo ngabo bafata ijambo ry'Imana bakaricurika. Ntabwo Antikristo azakora itorero ry'Imana rikiri mu isi. Ibyo ntibibaho. Ukurikije ijambo ry'Imana icyo ritubwira, abize teoloji murabizi, ntabwo Antikristo cyangwa iriya mibare izakora itorero ry'Imana rikiri muri iyi si. Ibyo ntibiriho, rizaba ryazamuwe. Abafite iyo myumvire rero ndagira ngo mbanze iyo myumvire nyikubite, iyo myumvire nyicyahe, iyo myumvire mbereke ko idahuje n'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu rero iyo uvuga ikintu kitanditse ukavuga ikintu wihimbiye, ni imyumvire yawe. Ni nka babandi nyine uvuga bakamira inka hasi kandi amata atugirira umumaro. Ni nka babandi badashobora gufata ku idarapo ngo ntibarahirira ku idarapo. Iyo ni imyumvire yabo. Ni nka babandi bashobora kutanywa ikawa, abo ngabo ni imyumvire yabo. Iyo rero iyo myumvire ntabwo ishobora guhinduka imyumvire y'abanyamadini, nta nubwo ishobora guhinduka imyumvire y'abizera. Iyo ni imyumvire y'umuntu ku giti cye, bitewe n'uko hari n'ushobora kuvuga ko atafatiranga muntu ngo we mu ijuru ngo yarayifashe. Niyo mpamvu habaho ubukangurambaga. Barore urabizi neza, ndibaza ko twagiye dukorana n'ibitangazamakuru mu buryo butandukanye. Sabe arabizi, Dr. Sabe arabizi, igihe cyo kurwanya sida arabizi ko twakoze ubukangurambaga mu gihugu hose. Abanyamadini bamwe bazi icyo gukora barahagurutse bakora ubukangurambaga bakangurira abantu byo kurwanya sida. Urabizi ko iyo myumvire yavuye hasi irazamuka, abantu baza kugira imyumvire myiza mu banyamadini. Mugiye muri Minikofine mwabaza abashinzwe igenamigambi, twarakoranye mu bijyanye no gukangurira abantu ibijyanye no kuboneza urubyaro mu buryo bwa gikristo. Umuntu akabikora ariko akubahiriza iby'ijambo ry'Imana rivuga, adateshutse ku ijambo ry'Imana ariko akabikora. Ibyo twarabikoze mu gihugu cyose. Hari igihe abantu bafata ijambo ry'Imana bakaryitiranya bakaricurika. Ntabwo icyo bita kugwa n'iki. Kugwa ni ukuva mu ijambo ry'Imana. Ahubwo uwo nguwo uriho uvuga ko iby'abandi bita ukuri uwo akabibona nk'ikinyoma, uwo ni uba waraguye, ni uba waratamye. Ariko nabo turacyabafasha, ni abacu, turabakunda, tugomba kubaganiriza, tugomba kubereka icyo ijambo ry'Imana rivuga mu bugwaneza, tugomba kubereka icyo siyansi bivugaho mu bugwaneza. Niyo mpamvu dukoresha abantu b'ibyiciro b'ingeri zose kugira ngo bagire abandi inama, bafashe abandi. Urabizi. Yego Bishop, reka nsubire mu ntara y'Iburengerazuba. Guverineri François Habitegeko yarabivuga nk'umupastori, nk'umushumba, ariko mwebwe ngira ngo bubanza mutajyayo nyine gutyo. Iyo muhuye nabo mugenda gute? Murakoze Barore. Iyo tugiyeyo tugenda mu ngeri zitandukanye. Tugenda nta nubwo tugenda twenyine, kuko ntitwikorana, dukorana n'abandi. Bishop arabivuze, turafatanya muri byinshi, amadini n'amatorero. Nabo rero turajyana, kandi ngire ngo mfate n'aka kanya mbashimire rwose ko dufatanya, haba mu bukangurambaga bwo kwirinda iki cyorezo twarafatanije cyane ku buryo bukomeye, n'ubu turacyafatanya. Ariko haba no kujya gutarura ya ntama imwe yazimiye, niko navuga, nabwo turajyana abantu bagasobanura. Kandi tumaze kubona umubare mwinshi w'abava muri ubwo buyobe, usanga koko yari afite kudasobanukirwa, akagenda agaterura akantu ahantu hamwe
akakagoreka ugasanga arashaka karamuyobeje ariko ikiba gikomeye turwana nacyo ni uko atayobya n'abandi benshi turajyana rero ari amadini ari amatorero abapasitori turajyana dukorana inama kenshi tuganira kuri iki kibazo. Icyo navuga ni uko twemeranywa ko abo bantu nubwo ari bake tutagomba kubareka ngo duhimanwe nabo kubera nyine iyo myumvire wagereranya n'uburwayi. Turakomeza rero kumanuka kubegera gufasha inzego z'ibanze kugira ngo tubasobanurire tukabereka ko ayo madini bavuga n'ayo matorero natwe tuyarimo, iyo Bibiliya natwe turayemera, haba ari abanyamadini ariko natwe nk'abaturage basanzwe turi nitwe bayoboke b'ayo madini. Ibyo rero tukabiganira, yakubwira ibintu nawe ukamwereka ibindi, rimwe na rimwe ugasanga ko karavuze ati uzi ko nshobora kuba ntabyumvaga neza, ariko yenda barorereka nakubwira ikintu cy'imyumvire buriya ni ikintu kiba kitoroshye. Ni ikintu kiba kitoroshye kuko iyo ujya kubona umuntu wizingiraho igisasu akajya guturitsa inzu y'umuturirwa cyangwa se akajya guturitsa ikiraro, ibyo ngibyo ntawe bitaniye n'ibyo byose. Tugitangira gukingiriza inkingo, narindiho ngenda ahantu ndeba uko biri kugenda mu baturage, nsanga agatsiko k'abaturage bagera nko kuri 15. Umuturage umwe ari kubumvisha ukuntu ngo iyo ukingiye urwo rukingo ngo utabasha ngo gutera akabariro, kandi ubwo hari hashize nk'amasaha atagera muri 6 dutangiye icyo gikorwa. Uwo muntu wabivugaga ntiyari bwanakingirwe, ubwo nitwe twari twikingije bwa mbere kugira ngo twereke n'abaturage ko nta kibazo gihari. Sanga abaturage, uwo muturage yabashyize ku murongo ari kubabwira ngo umaze gutera akabariro umaze gukingirwa uri umugabo ngo biba birangiriye. Twatabawe n'undi muturage umwe avuga ati urabeshya birakora, jewe nabigerageje kandi nikingiye. Abaturage bose bahise bazamuka bakajya kwikingira. Urumva kwegera aba bantu ni ngombwa, ni ngombwa cyane kuko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo kwizera kuzanwa no kumva. Atakumvise umusobanurira ngo umusobanurire neza, umuhingero umwigishe neza, biba bigoye kugira ngo abe yahinduka. Ariko iyo umwegereye ejo ugasubirayo, ejo bundi ugasubirayo, dutangira barwana, birumvikana rwose akwamaganira kure, ndetse bamwe nabonye baba batekereza ko dukwiye kuza dukubita dufunga tugira gute, baba biteguye kugaragara nk'abahowe Imana. Ibyo rero nagira ngo mbabwire ngo twebwe twarikingije. Iyo tugiye kubegera no kubakangurira n'ubuzima bwabo, tuba tugira ngo mu by'ukuri ubwo bujiji butabafatirana bakaba iki cyorezo cyabahitana. Ariko n'igikomeye cyane ntabwo ari we gihitana gusa, gishobora no guhitana abandi, kuko niba cyaraguye ku muntu umwe kigakwira isi yose, uwo nguwo nawe udakingiye gishobora kumukwiraho, kumuvaho kikongera kigakwirakwira igihugu cyose. Ariko se ahanini guverineri, ahanini wenda si uko kubera ko babibereye mu cyaro, sinzi niba baba bari mu mijyi, ariko ntituze no kubatindaho cyane. Ubundi muri rusange mwatubwira ko muri iyo ntara iki cyorezo abaturage uretse kucyumva mu itangazamakuru, hari igihe byabayeho abantu bo mu cyaro bavuga ngo tubyumva mu itangazamakuru bakagira ngo ni indwara y'i Kigali, ndetse i Kigali naho bigeze kujya batekereza ko ari indwara ngo y'abavuwa yaje bakajya hanze. Ariko ayo makuru nibura ya proximite yabo icyo cyorezo cyagezeho ntawe ubyifuje ko umuntu agomba kubonera hafi, nibura barasobanukiwe muri rusange ko atari indwara yo mu mijyi cyangwa yo mu mahanga. Barasobanukiwe kuko iyo myumvire yabayeho koko ngo ni indwara yo mu mujyi, ni indwara y'abakire y'abifite,
ngo twebwe abaciye bugufi nta kibazo. Iyo myumvire yabayeho ari nayo yadukozeho, ni nayo yadugizeho ikibazo gikomeye cyane. Iyo dutangira tubyumva ko ari indwara ireba buri wese, abakuru, abato, abakize n'abakennye, ngira ngo abantu yadutwaye ntiba yarabadutwaye, n'abayanduye bagize ibibazo ntibajyaga kuyandura. Ariko iyo myumvire nyine igenda iteza ikibazo hirya no hino. Hano rero yarahageze, murabizi, Rusizi yagiye muri lockdown, Karongi yagiye muri lockdown, Rubavu yagiye muri guma mu rugo. Barafite abaturanyi babo bapfuye bazize indwara, barafite abaturanyi babo babaye ibisenzegeri batagihumeka neza kubera iyi ndwara. Ntabwo abantu navuga ko ari ukutabimenya cyangwa se ari ukushidikanya niba ari iyo mu cyaro cyangwa se ari iyo mu mujyi, ahubwo nyine ni ya myumvire ifata igihe kinini kugira ngo ibe yahinduka. Nakubwiye ko atari ni kuri iyi ndwara gusa, no ku zindi gahunda za leta usanga dukomeza kurwana nabyo. Yego. None se ikawa igihe imaze mu Rwanda n'abantu bayisoromaho amadovize, isizoni kera ntariga n'icyongereza ngo menye ko ari sezo cyangwa isizoni ntabwo twari tuyizi mu bakurambere bacu. Uyu munsi se umuntu yaduka akajya gutema igipimo cy'ikawa cyarihiye umwana, cyatumye sekuru yubaka inzu, cyatumye bagera aho bagera, avuga ngo ikawa ngo irabujijwe muri Bibiliya. Ni ubujiji utamenya aho buva, ariko ni indwara mbi nyine. Ubujiji ni indwara nk'izindi tugomba kwegera tukavuga. Murakoze cyane. Reka tugaruke hano muri studio, Dr Sabin, kubona inkingo byabanje kuruhanya. Ubu bihagaze gute ku cyo twakwita isoko mpuzamahanga? Ziraboneka uko zifuzwa? Ibiciro bihagaze gute, cyangwa tuzibona mu buryo bw'intwererano n'ubufatanye hagati y'ibihugu? Nibyo, inkingo n'ubu ngubu kuzibona ntabwo byoroshye. Impamvu ni uko ziri gushakwa n'isi yose. Ubu noneho batangiye gutanga n'urukingo rwa gatatu. Twari tuzi ko ibihugu byabanje gufata nyinshi ibuze bo bamaze kugera aho bigeza, ariko batangiye no gutanga urukingo rwabo rwa gatatu ku byiciro bimwe na bimwe. Binatuma rero urugamba rwo kubona inkingo n'ubundi rukomeza kuba ikibazo. Gusa igihugu cy'u Rwanda navuga ko kuri uyu mugabane wa Afurika cyagize intambwe, navuga ko yarutaga ibindi bihugu aho bigeze, ku buryo binagoye kugereranya u Rwanda n'ibindi bihugu navuga bikiri munsi ya 5-10% y'abaturage bateganyaga gukingira. Twebwe murumva hari naho tumaze gutanga nko mu mujyi wa Kigali turengeje 90% y'abagomba gukingirwa. Hari abo tubibwira mu bindi bihugu bakavuga bati se mwe mwazikuye he? Ari nacyo kibazo warumbajije uti murazibona mute? Ubu rero navuga ko tuzibona mu nzira nyinshi. Uburyo bwose dushobora kubonamo inkingo zikaza mu Rwanda turabufungura. Leta y'u Rwanda yagiye igirana ibiganiro n'abazikora benshi, ariko uvugana n'abantu 10 umwe akaba ari we ugira icyo agufasha. Ariko hari n'izaguzwe na leta y'u Rwanda zigera hafi kuri 4 miliyoni, ni nazo zimaze igihe zitangwa. Inkingo zo mu bwoko bwa Pfizer mwabonye zatanzwe cyane mu mezi nk'3 yashize, n'ubu ziracyaza ziza mu byiciro. Ariko iyo tugize Imana igihugu cy'inshuti kikavuga kiti u Rwanda ndabona mu bikora neza, mufite aho mugeze, ndetse na covid araho muyigejeje, reka tuba rimwe duheraho tubongerere tubahe inkingo 200,000, 300,000, 500,000. Hari n'abaduhaye miliyoni n'ibihumbi 600, ngira ngo mwarabibonye. Nta masaha 48 arashira igihugu cya Canada ngira ngo ni nacyo gihugu kimaze kuduha inkingo nyinshi cyarimwe, na leta zunze ubumwe za Amerika n'ibindi. N'ibihugu byinshi bishobora kuba lisiti igera nko ku bihugu 30. No kuvuga ngo inyinshi u Rwanda rwakiriye ni diplomasi, habayeho kuganira n'ibihugu cyangwa n'izo rwaguze. Urebye mu ijanisha buriya na ziriya zitwa Covax wumva ngo zaciye muri buriya buryo hari amafaranga dutanga. Ntabwo burya bazizana ubusa zero ku buryo ntacyo utanga, ushyiraho amafaranga make, nabo buriya buryo bwa Covax bakagira icyo bongeraho. Kugeza ubu inkingo nyinshi twabonye ni ziriya nkingo miliyoni 4 zaguzwe na leta y'u Rwanda ifatanyije n'ikigega cy'isi World Bank.
ariko n'impano nazo zitangiye gutubuka. Urumva nk'iyo miliyoni n'ibihumbi 600 yaje ejo bundi n'umubare munini w'inkingo. Ikintu bihuriyeho nabonye ibihugu bifasha umuntu wifashije. Iyo babona n'ejo bundi twagiranye inama nabo ku rwego rw'ibihugu mpuzamahanga, bahamagara u Rwanda nk'igihugu gihagarariye Afurika mu gukingira. Baratubwira bati impamvu twabahamagaye nuko mufite umuvuduko wo gukingira byihuse, ati ndetse tuzajya tunabaha inkingo, ni namwe mushobora kubona inkingo kuko namwe mwagaragaje ubushobozi bwo kuzikoresha. Iyo nayo ituruka kuri iyo miyoborere myiza wari uvuze, ni nacyo u Rwanda rwari rwihaye ngo inkingo niba zishobora kuboneka zigakoreshwa byihuse, kuki wazijyana aho utazi neza niba zizanakoreshwa. Niyo nzira turimo, ariko urabizi ko twifuza no kuzajya tunazikorera ahangaha mu Rwanda. Icyo mwise ubushobozi bwo kuzikoresha ni iki? Hari ibihugu byagiye byakira inkingo zikajya mu bubiko, bagatangira gukora igenamigambi ryo kuzitanga zihari, bakazajya kuganira n'abazihabwa zihari bataranateguye n'imodoka izazigeza ku muturage. Iyo ni igenamigambi. Twebwe rero na mbere y'uko inkingo zikorwa, ibyo twari twarabikoze, byari byarakozwe, ngira ngo zaje zitegerejwe zanamaze amasaha 48 zari zamaze kugera ku mavuriro yose mu Rwanda. Muribuka hakoreshejwe n'indege, n'ubu ziracyakoreshwa rimwe na rimwe. Imodoka zari zaraguzwe umwaka mbere, buri bitaro byaraguriwe imodoka. Muribuka twazitanze inkingo zitaranakorwa, nyuma tuza no kugura n'ibikoresho bizibika mu buryo bukonje cyane, kugira ngo ni nacyo gihugu cya mbere muri Afurika cyari gifite buriya bushobozi. Ni natwe twakoresheje Pfizer bwa mbere ku mugabane wa Afurika, kubera ziriya firigo zikonjesha kugeza kuri 80 munsi ya 0 zari zaraguzwe mu mwaka wa 2020 covid igitangira. Nta bandi bari barabiteguye batyo. Navuga yuko ari ya myiteguro bareba rero bakavuga bati umuvuduko wo gukoresha inkingo turabona u Rwanda ari rwo ruri ku isonga y'ibindi bihugu kuri uyu mugabane wa Afurika. Ari nabyo byatumye nyine dukurura cyangwa tureshya inkingo zaba izo twizaniye cyangwa izo duhawe n'inshuti. Igiciro cy'urukingo rwa covid gihagaze gute? Izi nkingo rero zigira ibiciro buriya bitandukana cyane. Urukingo navuga ruhenze cyane, usanga rufite doze imwe iri hejuru y'amadolari 22, kuvuga 22 by'amanyarwanda by'u Rwanda. Doze imwe ufashe nka doze ebyiri bikabije byaba ari nk'ibihumbi 50. Doze zombi wazifashe ku rukingo ruhenze, ariko hari ziba zihendutse ziri no munsi y'ibihumbi 20 kuri doze ebyiri. Mu bigaragara ziriya nkingo zitwa, bakamvuga amazina dukoresha ahangaha, Pfizer, Moderna, izo ebyiri n'icyiciro cy'inkingo zikoresha uburyo buzana ubudahangarwa bw'umubiri mu buryo bwihuse. Nizo usanga ziri mu cyiciro gihenze, biranumvikana kuko nazo ubwazo zakoreshejwe tekinoloji ihenze. Nizo usanga zifite igiciro kiri hejuru. Ariko ubu kugeza ubu nta muturage wishyura icyo giciro. Uhawe urukingo wese nta kiguzi, ndetse na ya karita sinyaho na rwa rupapuro sinyaho yemera ko agiye gukingirwa, ndetse no gukurikiranwa n'andi makuru ahabwa na ya systeme imuha certificate mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ibyo byose nta muntu ubu ngubu tubyishyuza n'umwe, kuko leta y'u Rwanda nyine mu buryo bwo gukingira, akenshi urwanya icyorezo haba hari uruhare rwa leta igenera umuturage. Nta igihe cyo kwishyuza abantu inkingo ntabwo kiragera. Abantu bamwe bashobora kuba barakingiwe ariko bakadatunze izi certificate, bitewe nuko swati bibagiwe itariki bakingiriwe cyangwa kode mwabahaye. Ubwo iyo certificate bazahura nayo bati? Nibyo ni ikibazo twagiye tubona, ndetse tumaze igihe dukemura, biturutse ko uburyo bwo gutanga certificate twatangiriyeho bukoresheje ikoranabuhanga ntabwo bwageraga kuri bose. Tuza no kongeraho ko ufashe urukingo ahabwa agakarita kabigaragaza, kugira ngo nanagaruka gufata urwa kabiri nabyo bisobanuke. Utwo dukarita badukomereho rero, adukomereho abantu badukurikiye barimo kwikingiza cyane. Nibyo, ariko n'uwaba atagafite cyangwa yarakingiwe mbere kataratangira gutangwa nk'amezi nk'abiri ya mbere, nawe ntagire impungenge. Buriya nicyo cyiza cy'ikoranabuhanga, aho ugiye ku ivuriro ukavuga uti narikingije, nitwa kanaka, bafungura computer bakakubona,
bakaguha na ya kode yawe waba warabuze. Abantu bikingije hari abajya banyandikira bakabimbaza, hari abatwandikira kuri RBC bakabitubaza. Umuntu waba yarikingije akaba atibuka imibare ye y'ibanga, ashobora kujya ku ivuriro iryo ari ryo ryose aho bakingirira bakamureba, bakamuha umubare we, ndetse bakaba banamuha certificate. Ariko nibura yibuka itariki yakingiriweho. Uvuze n'amazina ni karita y'irangamuntu, nimero y'irangamuntu cyangwa telefone yawe, icyo wakwinjiza muri system cyose gishobora guhita kikugaragaza. Wibuka itariki byaba byiza kurushaho, ariko ni system igezweho ku buryo ihita igushaka mu mazina yawe, kiretse hari abo mwitiranwa ubwo bakareba nimero y'irangamuntu. Bishop Nzeyimana, ngira ngo murabyumvise igiciro cy'urukingo, mwebwe mu madini n'amatorero mu bufatanyabikorwa kuri iki gikorwa cyo gukangurira abaturarwanda kwikingiza, kandi mwumvise ko harimo ikiguzi cya leta. Tuzi neza ko kenshi ubwiye abantu uti ibi bintu ni iby'agaciro ariko kandi birimo gutangirwa ubuntu, ubundi abantu barihuta bakajyayo. Ubona mobilizasiyo mwakoze yaratanze umusaruro mu bwitabire bwo kujya kwikingiza? Barore, nabanza gushima kandi ngashimira ubuyobozi bwacu uburyo bwita ku baturage, kubera ko ubatekerereza kandi bukabarebera kure kandi bukabakorera iby'agaciro, nubwo abantu bamwe bataba babyumva ngo babishyikire, ariko abafite ubwenge barabona umusaruro uhari, kubera ko urabona ubu abantu batangiye kwisanzura mu madini, abantu batangiye gusenga mu buryo bw'ubwisanzure. Ariko navuga ngo ubukangurambaga abayobozi b'amadini bakoze, kuko ndahamya ko byagize umumaro ko twakoresheje imbuga zitandukanye, imbuga nkoranyambaga zitandukanye. Urabizi ko hari igihe cya lockdown abantu batabashaga guhura, ariko hari imbuga abantu bahuriragaho zitandukanye, bigatuma hakorwa ubukangurambaga, abantu bakibutsa abantu kwikingiza, abantu bakibutsa abantu kwipimisha, abantu bakibutsa abantu kwirinda. Ibi byose byarakozwe hakoreshejwe ibitangazamakuru, hakoreshejwe uburyo umuntu ashyikirana n'abitorero ashumbye. Navuga ngo ubwo bukangurambaga agenda abona bufite umusaruro, kuko iyo tubona mu gihugu amatorero amaze gufungurwa, ni ukubera ko abantu bipimishije kandi bikingije. Nk'urugero, urabona ko bigeze no gukora ubushakashatsi ngo barebe mu matorero nimba nta covid ihabarizwa, ababa bateranye basanga mu matorero bimeze neza. Ndibaza ko ibyo ntabwo byikoze, hari ababikoze. Ni ubuyobozi bwacu bufatanije n'amadini, kuko hari aho duhurira tukaganira, hari ubumwe bw'amatorero, turahura tukaganira, amadini tugasangira ubumenyi, tugasangira imyumvire, tukabasha kugira ngo tubwire abayobozi b'amadini atandukanye bajye gukangurira abo bashumbye. Kandi buri wese iyo abwiwe n'uwashumbye, iyo abwiwe n'umushumbye yumva cyane kuruta. Noneho byakubitiraho rero n'ibyo namwe abanyamakuru mukorana n'ubuyobozi bwacu, ubukangurambaga bukora, ibyo byazanye umusaruro. Navuga ngo umusaruro urahari mu buryo bugaragara. Abantu batangiye kwisanzura, nubwo bitaraba byiza cyane, ariko turacyakomeje ubukangurambaga. Ngira ngo nta mushumba ushobora guhagarara mu iteraniro ngo ayobore iteraniro arisoze atavuze ku kijyanye na covid. Icyo gihe uwo mushumba yaba hari ibyo yirengagije. Ndahamya ko nta mupadiri cyangwa se umusenyeri wahagarara imbere y'abashumbye muri kiliziya ngo arangize ntacyo akoze. Nta shehe cyangwa imamu wahagarara imbere y'umusigiti ngo asoze ntacyo avuze kuri covid. Ndahamya ko mu buryo bwose dukoramwo turafatanije, kandi turabona biriho bitanga umusaruro. Tukaba rero dushimira ubuyobozi bwacu uburyo butwitaho, kandi urabona ko covid yagabanutse, ntabwo byikoze. Ubuyobozi bwabigizemo uruhare, inzego z'umutekano zibigiramo uruhare, amadini ku bufatanye bw'amadini babigiramo uruhare. Ibyo byombi rero iyo amadini afatanije n'ubuyobozi bakora ikintu cyiza kandi bakagera ku ntego. Hanyuma guverineri, reka nsubire mu burengerazuba. Guverineri, aho ngaho mu burengerazuba, uretse iyi gahunda y'inkingo,
tumaze umwanya tuganiraho, mwatubwiye uko yitabirwa n'imbogamizi nazo zidakanganye. Izindi gahunda zo kwirinda iki cyorezo aho mu ntara y'Uburengerazuba zihagaze gute? Ibyo yari avuze Bishop ati abantu barikingiza, abantu baripimisha. Reka ngaruke kuri iki cyo kwipimisha, tuvuge mu gihe hari inama, mu gihe bafite impamvu zituma bahura zigiye zinyuranye. Iki kintu kiritabirwa, kirakorwa cyane ko cyo noneho biba bisaba noneho ko bikora mu mufuka bakagira amafaranga bishyura, nubwo rimwe na rimwe batari na menshi cyane, ariko nta mafaranga aba make. Murakoze Barore. Izi gahunda zo gukomeza kwikingira no kurwanya iki cyorezo, hano natwe rwose ntabwo tudohoka. Kubera iki? Kubera ko ntaho kirajya, kiracyahari. Igihe icyo ari cyo cyose cyatuzamukana, n'ubwo imibare yagiye igabanuka ijya hasi kubera nyine akamaro k'urukingo. Ubirebye urukingo rwatumye iki cyorezo gisa n'igicitse intege ku buryo bugaragara, ariko ntabwo tudohoka kubahiriza ingamba, zaba izijyanye no kwirinda twambara agapfukamunwa, kwirinda ubwo busabane, gukaraba kenshi intoki, kwipimisha igihe habaye amakoraniro. Ibyo byose birakorwa kandi abantu barabikora rwose batinuba, kuko ni ubuzima bwacu. Barabizi ko iyi mibare yazamutse bitugiraho ingaruka zikomeye cyane, ndetse zimwe na zimwe bamwe bigora no kongera gusubira mu buzima busanzwe. Ntabwo rero ari ibintu byo gukinisha, abenshi rwose barabyumva kandi birakorwa ku buryo navuga ko ibikorwa ahandi mu gihugu, hano natwe turabikora kandi tuzakomeza no kubikora igihe cyose kizaba kikivugwa muri iki gihugu. Mwegereye intara yanyu, iri no ku mbibi z'igihugu, ku mipaka, haba i Rubavu, haba i Rusizi, ngira ngo hari n'aho iyo ntara hano umupaka n'igihugu cy'u Burundi. Nta influence cyangwa se impungenge z'uko mufite uko musangira amakuru n'abo baturanyi ku buryo icyorezo muba mubyumva kimwe mu bijyanye no gukumira? Murakoze cyane. Turaganira nabo kenshi, ndetse hari n'ingamba zashyizweho kandi zaganiriweho mu rwego rwo kurinda abaturage b'ibihugu byombi. Ndavuga byombi kubera ko yenda aho ubona imigenderanire isa n'ishoboka ni hagati y'abaturage ba hano n'aba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Imipaka y'u Burundi yo kugeza uyu munsi iracyafunze, ariko nabyo turifuza ko iki cyorezo twagitsinda vuba kugira ngo ababishinzwe baturebere niba itafungurwa abaturage bongere bagenderanire nk'uko bisanzwe. Rero navuga ko ingamba duhuriyeho twagiye dushyiraho zo kugira ngo habeho ubwirinzi ku mpande zombi zirahari kandi zirakurikizwa kandi ziganirwaho. Icya mbere ni ukwipimisha. Abantu bambuka umupaka bagomba kuba baripimishije. Icya kabiri kandi ziriya ngamba zo kwirinda zikubahirizwa. Ubu rero twebwe dufite n'amahirwe ko ku ruhande rwacu abantu bikingije ari benshi. Ibyo nabyo biradufasha no kurinda abaturage bacu, kuko ibyo dukontorora yenda ni ibya hano mu ntara no ku mupaka, ariko yo barenze umupaka ibyo kubikontorora biba bigoye. Bisaba rero ko umuntu yambuka yikwije, yarikingije, yaripimishije, kandi yagerayo agakomeza no kwirinda kugira ngo ataza kuba icyanzu cyo kuba yagarura ubwandu hano mu gihugu. Ibyo rero ni ubukangurambaga buhoraho dufatanya n'inzego zitandukanye zose dukorana, zaba iz'umutekano, zaba izishinzwe abinjira n'abasohoka, zaba iz'amadini n'amatorero nk'uko twakomeje kubivuga, ndetse n'ibitangazamakuru nk'iki cyanyu nabyo bikomeza bidufasha kugira ngo abaturage bumvishwe uburyo bagomba kwitwara, cyane cyane igihe bambutse umupaka, igihe bagiye ahari ingamba yenda zishobora kuba zitandukanye n'izashyizweho hano mu gihugu
kugira ngo abantu babashe kwirinda. Dr Sabin, mwatubwiye muri iriya mibare y'abamaze gukingirwa, mwatubwiyemo 2,200,700 bafashe doze ebyiri, mutubwira 5,000,000, ariko kandi icyerekezo ari ukugeza nibura mu mpera z'uyu mwaka kuri 7,000,000 zaba bamaze gukingirwa. Umuntu yakenera kubabaza niba bitari kuba byiza kurushaho kugenda navuga mu buryo buri metodike, abantu bose bakabanza bagafata ebyiri zikarangira, nyuma mugafata ikindi cyiciro mukabaha ebyiri zikarangira, mbese imibare ikaba isa n'aho igendana kuruta uko tugira hafi abakubye kabiri bafite doze imwe. kuki mutabanje kugenda mubikora mutyo? ahubwo niko bikorwa buriya. nigeze kubivugaho, aba bantu hafi 2,000,000 batarabona doze ya kabiri, nuko batarageza igihe cyo kuyifata, ariko doze yabo ya kabiri irahari ndetse no muri iyi minsi hari n'ikintu wenda nkwiye gusobanura ko abantu benshi bahora bakibaza bati ko bampaye doze ya mbere ya AstraZeneca, ese ubwa kabiri akaba bambwira ko bazampa doze ya kabiri ya Pfizer cyangwa ya Moderna, ati ibyo bintu biremewe? Nagira ngo mbonereho umwanya wo kuvuga ko byemewe na byiza. Ni nabyo turi gukora ubu ngubu cyane cyane ku bantu babonye doze y'urukingo rwa AstraZeneca ya mbere, nibuzuza iminsi 28 bazafata doze ya kabiri ya Pfizer cyangwa se AstraZeneca. buriya Moderna, ndakosora aho ngaho, ntabwo ari doze ya kabiri ya AstraZeneca, ni doze ya kabiri ya Pfizer cyangwa se Moderna. Moderna rero mvuze iminsi 28, kuri Pfizer dukunda guhera kuri 21, ariko biterwa nyine n'ubwoko bw'urukingo. Niyo mpamvu ubu nyuma y'amezi, nyuma y'icyumweru nka kimwe cyangwa bibiri, iyi mibare iraza kubihindutse, bafite doze ya kabiri bajya kungana n'abadoze ya mbere, keretse diduha, ariko ubwo n'abandi bashya ba doze ya mbere nabo baraba biyongera. Nicyo bisobanuye, umuntu wese twahaye ya mbere tumubikira n'iya kabiri. Iyo abafashe ya mbere rero ari benshi, biba bivuga ko abatarafata iya kabiri ntabwo tubabariramo. Nicyo bisobanuye. Uko gufata urukingo rwa kabiri, reka mvuge ngo rudasa n'urwa mbere, ntacyo bitwaye kuri mwe? Ntacyo bitwaye. Tugitangira gukingira hari impungenge ko kuvanga inkingo bishobora gutera ibibazo, kuko n'ubushakashatsi bwari butaranakorwa cyane, ariko hari ubwakozwe, nk'urugero bagereranyaga abantu bafashe Pfizer imwe bakamuha indi Pfizer, ubundi bakamuha AstraZeneca bakamuha Pfizer bwa kabiri, ubundi bakamuha Pfizer bayibanje bagashyiraho AstraZeneca, bityo abo bantu bakabakurikirana igihe runaka, bakareba ninde wagize ubudahangarwa bwisumbuyeho, ese ninde wagize ibibazo ku rukingo biturutse kuri uko kuvanga inkingo. Icyagaragaye ni uko abantu bagenda babanza AstraZeneca nk'urukingo rwa mbere, bakabashyiriraho Pfizer cyangwa Moderna rwa kabiri, bagira ubudahangarwa bujya kungana hafi 100% na babandi bafashe Pfizer ebyiri cyangwa bafashe Moderna ebyiri. Bivuga ko kubanza AstraZeneca ugashyiraho urundi rwo muri urwo bwoko bihita bizamura ubudahangarwa bikabwihutisha. Icyo ni ikintu cyiza twabonye, ari nayo mpamvu ubu sinatwe gusa ku isi yose ubu ngubu n'umuryango w'abibumbye ushinzwe ubuzima OMS umaze igihe gito byemeje yuko umuntu ashobora kuvanga inkingo gutyo, ariko ntibivuga ko zose wazivanga uko ushatse. Ubu twicyo dukora nuko uwafashe AstraZeneca ashobora kubona Pfizer nka doze ye ya kabiri. Nabyo turi gukora hafi mu gihugu hose ubu ngubu. Hari abakingirwa tujya tubyumva, muravuga ati yewe ati bankingiye, ati niyo mpamvu uyu munsi ntabonetse mu kazi, ati rwanguye nabi kuri mwebwe. Niba ayo makuru ajya bageraho, burya biba byagenze bite? Ese abantu bakwiye kubigirira impungenge? Nta mpungenge z'ibimenyetso bishobora kubaho nyuma yo kubona urukingo. Biriya ni ibintu bisanzwe, murabyibuka niyo dukingiza abana, akenshi hari igihe bakubwira ati uze kumuba hafi ashobora kuza kugira akariro. Nibivuga ko urukingo rwatangiye gukora akazi, kuko urukingo uburyo rukozemo bafata igisa n'ubwo burwayi uri kurinda, kenshi bagafata nka virusi ipfuye ikicwa, ndagerageza kubishyira mu kinyarwanda, ubwo ni noneho ikazakorwamo urwo rukingo. Noneho ubwirinzi bw'umubiri iyo bubonye ikintu gisa n'igikoko giteye umubiri, ariko ubwo kije mu rwego rw'urukingo,
umubiri uhita uzana abasirikari bashinzwe kukirwanya. Nibyo rero bizana akariro, nibyo bizana za ntege nke z'igihe gito, ahubwo iyo bitabaye akenshi umuntu aribaza ngo ese uru rukingo buriya hari icyo rwakoze. Ntibikwiye gukabya, ntabwo akenshi ibyo bimenyetso birenze iminsi 2. Iyo birengeje ni ukuvuga ko uwo mubiri wawe ushobora kuba ukeneye gufashwa. Niyo mpamvu tuvuga ngo niba urengeje iminsi 2 ufite umuriro cyangwa se ibimenyetso byo gucika intege bikabije wakingiwe, ukwiye kujya kwa muganga. Kenshi usanga biba ku bantu nka 30%, hari n'utagira n'ikintu na kimwe yumva. Kenshi nanone ugasanga bikunda kuba ku bagabo kurusha ku bagore. Ibyo nabyo turabisobanura aho dukingirira yuko hari n'ubabazwa n'aka gashinge kinjiye mu mubiri naho ubwaho, ariko akenshi ibimenyetso biza umuntu agikingirwa ni ikimenyetso cyiza cy'uko urukingo rwatangiye gusembura umubiri ngo wirwaneho. Bishop Nzeyimana, turagana no ku musozo w'ikiganiro nubwo tugifite iminota mikeya. COVID imaze hafi y'imyaka igera muri 2. Amadini wahoze utubwira uruhare mwagize, amadini n'amatorero, ariko kandi nanone ku rwego rw'igihugu, ku rwego rwa bizinesi, ku rwego rw'imibereho muri rusange, COVID yagiye igira ingaruka zinyuranye. Mwebwe mu madini n'amatorero mwavuga ko iyi COVID yabagizeho izihe ngaruka? Na mbere yo kuza kutubwira n'amasomo nanone muyikuyeho uko umuntu aberaho kwiga kandi yigira ku byiza n'ibibi. Murakoze cyane Barore. Ndumva natwe nk'abandi banyarwanda cyangwa se nk'abandi batuye isi, icyiciro cy'amadini nacyo cyahuye n'ingaruka za COVID. Ingaruka ya mbere, kumara imyaka 2 abantu batabasha guterana ngo basenge, iyo ni ingaruka ku bantu mu buzima bw'umwuka. Urumva ko ari ingaruka ikomeye cyane. Kandi nimba ahantu abantu bahuriraga bagasenga, bagafashanya mu bya roho cyangwa se no mu bindi mibereho myiza, noneho bakaba batakibasha kuhahurira bitewe n'ikibazo gihari kiri mu gihugu, ubwo urumva ko ingaruka ntizabura. Ingaruka za mbere ni uko abantu benshi hari abahuye n'ibibazo bava mu byizerwa bitewe n'uko n'ubundi bari ku manegeka. Abo ngabo bamwe bari bagitangira kujya mu byizerwa, abo ngabo babuza ababafasha barahungabana, bituma mu buryo bwa roho bahungabana. Ikindi nanone mu buryo bw'imibereho, buriya iyo abanyarwanda bahungabanye no mu madini baba bahungabanye, kuko amadini n'ubundi mbere y'uko abantu bajya mu madini babanza kuba abanyarwanda. Iyo rero umuntu ari umunyarwanda akahungabana, n'ubundi no mu idini biba byahungabanye mu buryo butandukanye, haba mu mibereho myiza. Ubwo urumva ko mu madini byahungabanye. Ikindi nanone, kuba insengero zarafunzwe igihe kingana gutya, n'ubwo ubu zatangiye gufungurwa kandi tubona ko zigeze ku kigero gishimishije, nubwo hari izindi zitarafungurwa, ariko ubuyobozi bushinzwe buzabyigaho bakareba izujuje ibisabwa zigafungurwa. Turumva rero ko icyo gihe haba hari icyahungabanye kinini cyane bitewe n'aho abantu baherereye. Nimba insengero zaho zitafunguye cyangwa se zitaruzuza ibisabwa ngo zifungurwe, cyangwa se zarabyujuje zikaba zitarafungurwa bakibyigaho, ubwo urumva ko haba hari ihungabana. Nanone murabizi ko igihugu cyagiye gikora ibishoboka byose kugira ngo kizahure ibyiciro byazahaye. Ndumva ibyiciro byazahaye abikorera nibo babashije gufashwa kugira ngo bikure mu kibazo, ariko ndibaza ko icyiciro cy'amadini kwa kundi bavuze ati amabanki nareba uburyo yaha abikoreraga babashe kuva mu buzahare bahuye nabwo. Ndibaza ko amadini niyo yirwanaho, akabasha kuyirwanaho mu buryo bwose bwo kongera nanone gusubira ku murongo, ariko uko biri kose birakorwa. Navuga ngo rero amadini mu mibereho nayo yahuye n'ingaruka, ariko nanone kubera ko dusenga Imana yagiye tuba hafi, kandi ndabona iri isubiza ibintu ku murongo dufatanije n'ubuyobozi bwacu. Kandi turashimira ubuyobozi rwose ko budutekerezaho natwe. Ariko amadini nanone yabaye igisubizo, navuga ngo yabaye igisubizo mu gihe cya COVID, kubera ko mu gihe leta yashakaga uburyo ifasha abantu bari muri lockdown,
leta yakoraga ibishoboka kugira ngo ishake ibyo kurya iha abaturage. Abanyamadini nabo bari mu bantu babyitabiriye cyane, bakora ibishoboka byose, aho bo gufashwa ahubwo bo barafashije kuko wabonaga bishyira hamwe bagashaka kawunga, bagashaka ibishyimbo, bagashaka umuceri, bagahuza, bakajya mu buyobozi nko mu karere cyangwa mu murenge, bakoranye n'ubuyobozi bw'akagari n'ubw'umurenge n'ubw'akarere, bakavuga bati twebwe hari icyo twabonye, turagira ngo mutubwire aho abantu bazahaye cyane kuruta tubashe kujyana y'ibyo twabonye, ibyo twakusanije. Ibyo amadini yarabikoze kandi byagize umusaruro. Ndahamya ko ubuyobozi bubizi neza ko amadini atatereranye ubuyobozi. Amadini yarihuje, atanga amafaranga kandi menshi, agura ibyo kurya bitabara abantu, bifasha abantu. Yemwe hari n'abikusanyaga ubwabo bakagera mu baturage ariko babisabiye uburenganzira, bakajya gufasha ubuyobozi kugira ngo babashe kugera kuri buri umwe utabasha kugira ikimugeraho. Ndumva rero amadini nubwo yahuye n'ubuzahare cyangwa se n'ibibazo, ariko yabaye n'igisubizo mu gihugu kuko yakoze ibikorwa by'indashyikirwa. Nashimira abayobozi b'amadini anyuranye, ko warareba ukabona by'ukuri bafite ishyaka ryo gushaka ko nta munyarwanda waheranwa n'iki cyorezo, waheranwa no kubura icyarya cyangwa se ngo ahere mu nzu. Nubwo ubushobozi butabaga ari bunini cyane, ariko bakoraga ibishobotse byose, ubushobozi bafite bakabugeza ku buyobozi, none ubuyobozi nabwo bukabugeza ku baturage. Nta nubwo byarangiriye aho gusa, urumva ibyo babikoraga nanone bariho banasana amatorero yabo, kubera ko ubuyobozi bwaravuga ati kugira ngo mwongere gufungurirwa nuko muba mwujuje ibisabwa. Ibyo bisabwa rero byabaga bikeneye amafaranga menshi. Amadini akora ibishoboka kugira ngo ashyireho ubukarabiro, akora ibishoboka kugira ngo ashyireho ibijyanye n'iby'amabwiriza yasabaga. Niyo mpamvu amadini nayo yakoresheje imbaraga, ateruye aharemereye, nayashimira cyane. Kandi nanone agafata ku buryo bwo gufasha abaturage, akongera nanone nayo akisana. Ariyo mpamvu Minaroke ifatanije n'izindi nzego z'ibanze n'izindi nzego z'ubuzima nazo zabashije kusura ya madini, bakabona ibyo bakoze mu buryo bw'ibikorwa remezo, ko bashyizeho aho gukarabira, bashyizeho uburyo bwo kwirinda butandukanye, bituma amadini afungurirwa. Tushimira ubuyobozi ko bwashishoje kandi bufatanije n'amadini bikagenda neza. Umuvuduko wo gufungura insengero wakomeje uvuga uti leta yatubereye umufatanyabikorwa, ariko umuvuduko insengero zagiye zifungurwaho kuri mwebwe ujyanye n'ibyifuzo byanyu nk'abanyamatorero n'amadini, ese ujyanye n'intege amadini n'amatorero afite mu kwitegura, cyangwa kuri mwebwe mubona nanone hari ibyarushaho kunozwa? Navuga ngo iby'ibanze byarakozwe, ariko ntabwo biranoga, byarushaho kunoga, kuko hari nk'abantu iyo tuganira b'amadini atandukanye bavuga ati twujuje ibisabwa ariko turacyategereje ko badufungurira. Aho nabwira nk'ubuyobozi ayo madini aherereyemo hirya no hino ko bareba ayo madini yujuje ibisabwa, kuko igihugu kiriho kigaruka mu murongo, cyangwa se iki cyorezo kiriho gicisha make. Kuko iyo amadini yafunguye agasenga, burya hari byinshi afasha mu mibereho myiza, hari byinshi afasha mu buyobozi, afatanije n'ubuyobozi hari byinshi afasha abaturage, bigatuma ba bantu bajya biyahura batabasha kwiyahura, kuko baraganirizwa ijambo ry'Imana, bagahumurizwa, bagakomezwa, bigatuma ba bantu banywa ibiyobyabwenge bicika, kuko amadini agira uruhare runini. Ba bantu nabo bwa bukangurambaga twavugaga nabwo bakafatanya kubukora, kuko ayo madini yafunguwe, amadini ni nk'indangururamajwi ubuyobozi bushobora gucishamo mesaje y'ubukangurambaga runaka, bakabafasha. Bigaragara ko aho amadini atarafungurwa kandi baragerageje gukora ibisabwa, ubuyobozi bwabyitaho. Ndabizi ko ubuyobozi bwacu nabwo butureberera, nimba inzego z'abikorera zarabashije koroherezwa mu buryo butandukanye, bakaba bisanzura, mu bamotari bakisanzura, abacuruzi bakisanzura,
ndahamya ko n'amadini nayo byagenda gutyo babasha kureba bujuje ibisabwa bakabafungurira kugira kuko aho batarafungura aho bafunguye naho bagakora neza birinda icyorezo kandi bakora bubahiriza amabwiriza. Ndumva nanone habonetse ubwunganizi bw'uko amadini nayo yajya mu atekerezwa nimba hatekerezwa icyiciro cy'abikorera n'amadini nayo ajya ashyirwa imbere kuko afite uruhare runini mu kubaka iterambere ry'igihugu, nayo ajya atekerezwaho kugira ngo, kandi ndabizi ko atekerezwa ariko atekerezwaho birushijeho. muri make kuri wowe uyu munsi bibaye nka byiza kuri Noheli amadini yose yaba yarafunguye ari 100%? byamfasha ahubwo cyangwa mbishyize kera na Noheli yaba ari kera ahubwo bibaye muri uku kwezi kwa 11 kurangira amadini yamaze kubahiriza amabwiriza afunguwe, byaba byiza kurusha. Reka tugushimire Bishop Nzeyimana, tunakureke wikomereza imirimo yawe. Murakoze kwitabira iki kiganiro. Murakoze, Imana ibahe umugisha, kandi nshimiye nabo twabashije kubana muri iki kiganiro bose. Reka nerekeze iburengerazuba. Guverineri François Habitegeko, icyorezo kirasa nk'uko yarabivugaga mu kanya ati kirasa n'ikigenda gicisha make ariko kandi ntaho kirajya. Muri gahunda yo kuvuga ngo ubuzima bugaruke, ubuzima bwa mbere ya covid, mubona iki cyorezo mu baturage aho ngaho mu by'ukuri amasomo amaze gufata ajyanye n'isuku n'isukura ari ayahe ku buryo bitakibasaba imbaraga? Ni hehe mu gisabwa gushyira imbaraga kugira ngo naho ubuzima bugenda bugaruka mube muvuga muti aha ntibisaba ko dukomeza kwibutsa? Murakoze cyane. Hari amasomo twakuye muri izi ngorane twagize z'iki cyorezo, cyane cyane ibijyanye n'imyifatire irebana n'isuku, gukaraba intoki kenshi. Nk'ibyo bintu mbona ari umuco umaze gufata. Hari ibindi bona byatezaga ibibazo, ubusabane no kujya mu bintu bitari ngombwa, guhurira ahantu henshi bitari ngombwa. Ibyo ngibyo ubona bisa n'ibyagiye bicika intege, ariko nanone kubera byagiye bigabanuka, hari nyine ubuzima bwagiye bugaruka, kandi ubona ko byari bitunze benshi, za bizinesi zagiye zongera gusubirana zitora agatege, ubu ngubu bikaba biri kuzamuka. Tukabona ko rero na nyuma y'iki cyorezo hari ibyo bizadusigira, hari ibikorwa remezo byagiye bidusigira, cyane cyane urabona nkatwe dutuye ku mupaka, hari ahantu twagiye dushyira ibikorwa remezo bifasha abantu kugira ngo babashe kwirinda. Izo nkarabiro bagiye zishyirwa henshi ku mashuri, kandi ndumva n'ubundi zizakomeza gukora. Hari byinshi rero bizadusigira, ariko n'izi nkingo nazo zizadusigira ubudahangarwa bundi, ku buryo hari ibizagenda bidufasha na nyuma ya covid. Hanyuma hari icyagiye kigaragara mu nkingo za mbere kuko zarebaga abantu bakuru, kandi muri covid hagiye hanyuraho amakuru ay'ukuri n'impuha byose bikajyana, niko abantu tumeze. Mu bantu bakuru birashoboka ko kwitabira kwikingiza byanajyanaga n'amakuru avugaga ati nibihiga. Ese muri aba bakiri bato ba 18 gusubiza hejuru, wenda bakiri muri iyi myaka yiyumvamo agatege, barabyitabira bo? Hari uwo muvuduko, hari iyo mpamyi yo kuvuga ngo nitwihiga yatuma bitabira kwikingiza? Abangaba ahubwo usanga bavuga bati bazikingire twisubirire mu mikino, mu myidagaduro, kuko yarababangamiye cyane. Mu bantu yabangamiye ni abantu bakiri batoya. Rero ni abantu bundi urabizi, urubyiruko bakunda gusabana, bakunda kwidagadura, kandi covid ni umwanzi w'ibirori, ni umwanzi wo kwidagadura no gusabana. Nta kibazo rero tugira cy'imyumvire kuri icyo ngicyo. Icya kabiri,
uru rubyiruko rwaradufashije cyane ngira ngo yo tutanarugira ahubwo byari kutubana ikibazo gikomeye murabizi ko bijyanye no kubahiriza amabwiriza abo twita aba youth volunteers turacyari kumwe yego turi kumwe turakumva guverineri yes abo twita uru rubyiruko rw'abakorerabushake bakoze akazi gakomeye cyane barore tudashobora no kubara ngo tube twagaha agaciro kuko bagaragaje ubwitange bagaragaza gukorana imbaraga n'umurava no kutinuba bose nagira ngo mbonereho n'akanya ko gukomeza kubashimira n'ubu kandi baracyadufasha aho ngaho tuba twahuriye yenda abantu bakenera kubahiriza amabwiriza no kujya ku murongo nibo badufasha baradufasha rero navuga rero ko nta kibazo cy'imyumvire dufite mu rubyiruko kandi icyo ngicyo ni n'ikimenyetso cyiza cy'uko ari ibintu bizaramba kuko nyine bazakomeza banabikurana banabitoza n'abandi ku buryo twumva ari ikintu cyiza abakuze nabo yenda badafite imbaraga urwo rubyiruko n'abandi bafite imbaraga nibo badufashaga kubageraho igihe yenda twabaga tunahanganye n'ingaruka yenda nk'izo kuguma mu rugo n'ibindi tugomba kugira ibyo tubagezaho ariko n'uyu munsi hari abo bidusaba kumanuka kujya kumusanga mu rugo kugira ngo abe yakingirwa kubera intege nke rero ndumva urubyiruko rwose n'abafite imyaka navuga amaraso agifite imbaraga bari kudufasha kandi imyumvire yabo iri hejuru ku buryo nta kibazo dufite ariko iyi kampanye ya kabiri yo gukingira reka tunavuge mwebwe mwegereye n'inzego z'ibanze ibaye mu gihe twari no mu matora y'inzego z'ibanze mwatubwira ko ibi bikorwa bibiri kimwe kitamize ikindi ku buryo wenda ahari nyuma y'aya matora y'inzego z'ibanze aribwo mwaba mugiye gushyira imbaraga no mu byo gukangurira abitabira inkingo kwikingiza ni ibikorwa bibiri byagombaga kujyana nta na kimwe gisimbuye ikindi ariko birumvikana rimwe na rimwe bisaba umuntu umwe kandi utaba ahantu habiri icyarimwe nk'ejo abo twiriranywe yenda mu gukurikirana amatora ntabwo byadukundiye ko dukurikirana iby'inkingo ntabwo rero habura akantu kadindira ariko nanone twakwishimira ko inzego zabonetse ku buryo tubonye nyine n'abandi bayobozi baza kudufasha muri uru rugamba ku buryo hari impinduka zizabaho birumvikana uburyo byagendaga tubitwarana ntabwo ari kimwe n'aho abantu bavuga ngo twese umutima werekeje kuri iki ngiki urumva umusaruro ntabwo bishobora kungana nubwo navuga ko twakoraga uko dushoboye tugakora igenamigambi rituma nta gipfa byose bigakomeza kandi bigakomeza neza murakoze cyane reka tubashimire tubifurize imirimo myiza murakoze barore namwe turabashimiye murakoze cyane tuboneyeho kandi no gusuhuza no kwifuriza ibihe byiza abagize intara y'uburengerazuba ariko n'izindi ntara zose z'u Rwanda tugarutse hano rero muri studio tunagana ku musozo w'ikiganiro Dr Sabin hari inkingo zaratanzwe n'izindi ngamba kandi zitari inkingo nazo zikomeza kugenda zishyirwamo imbaraga yo kwipimisha mu gihe abantu bafite ibirori mu gihe bafite inama se ziri buhuza abantu benshi ariko hari igihe abantu bakomeza kuvuga batari kose ko twikingije kuki niba narikingije nkaba narafashe doze ebyiri kuki zimwe mu ngamba ntazibohorwaho ni ikibazo nibyo abantu benshi bibaza ariko ibya covid hari igihe tugira ngo ni nk'amayobera kuko hari aho ugira ngo covid irarangira asa n'irangira ariko bwacyo ukabona izanye ibindi byayo murabibuka ibya delta ukuntu byaje nabwo twari tumeze nko kubona hari umutuzo ndetse ubu tuvugana ibihugu byinshi by'uburayi byanakingiye abantu benshi byatangiye nabyo gusubira mu mutuku bivuga ko hari abantu cyane cyane abatarikingije batangiye gutangiza inkundura nshya ya covid-19 y'uburwayi ibitaro byatangiye kujyamo abarwayi benshi no muri Afurika hari ibihugu bimaze kugaragaza ko byinjiye
mu nkundura yindi bakunda kwita ngo ni wave cyangwa se abarwayi batangiye kuba benshi. Ibyo rero ni nabyo bituma tutavuga ngo covid yarangira, urukingo twararubonye, mureke dukureho masike, dupfukamunwa n'ibindi byose tube tubiretse. Ni ya makenga umuntu aba afite kuko n'abakingirwa niyo mibare tumaze akanya tuvuga, nta nubwo turagera nibura kuri 70 cyangwa 60%, ariho hahandi buriya uriya mubare wagenwe, ni hahandi uvuga ngo abo nakingiye nubwo hari abo ntarakingira, abo nakingiye bashobora gutuma iyi virusi idasakara ngo ikwirakwire hose. Aribyo bakunda kwita ngo ni health immunity mu rurimi rw'icyongereza. Ntabwo turahagera. Iyo utarahagera rero uwo ari we abo basigaye bose batarakingirwa, kuko usanga ari nabo benshi bashobora gutangiza ubwandu bushya bukwirakwiriye. Niyo mpamvu kwambara masike, kuguma kwitwararika, gushyira intera hagati, ntabwo uyu munsi ari igihe cyiza cyo kubivuga, kuko turi no kubibona nyine no mu bindi bihugu bari baranageze gukingira benshi. Turacyabireba rero, abantu bakomeze bihangane. Ikiza, inkuru nziza irimo nuko inkingo ziri kuba nyinshi kandi zikwirakwira, uko dukingira benshi nibwo twerekeza ahantu uvuga ngo ibyo twakoraga mbere reka tube tubisubitse, dukomeze ibingibi kuko twamaze kugira intambwe dutera. Nta bintu byo kuvuga ngo hari igihe abantu bashiduka bisha amabwiriza ukumva umabwiye undi ngo ariko ngo genda kingiye, undi nawe ati nanjye ndakingiye, bakihumuriza bakumva ari amahoro. Icyo ntigihagije. hari igipimo cyiza baba bariho bavugiraho, usibye ko hari n'ababikubwira ngo ndikingije kugira ngo tumva ko yaba yasigaye inyuma muri icyo gikorwa cyiza, ariko wakakurikirana neza ugasanga ataranikingije. Abo nabo babaho, ariko buriya ntabwo 100% baba bizeye ko nta wakwanduza undi. Urugero naguha nuko wenda nifashishije n'imibare y'ejo ku mugoroba, twagize abantu 6 banduye covid bari barakingiwe. Mu bantu 6 barwaye covid twatangaje ku munsi w'ejo barakingiye, harimo abantu 2 bari barabonye doze 2 z'urukingo, 4 ntabwo bari barikingije, banduye covid batarikingije, 2 bari barikingije, bivuga abandi 6 twatangaje ejo. Icyo kirasobanura impamvu n'uwikingije akwiye kwitwararika, kuko uyu wikingije wabaye pozitifu ashobora kwanduza wa wundi muri babandi batikingije, unakuze cyangwa ufite n'ikindi kibazo akaba yanahitanwa nayo, kuko turacyagira n'abantu bapfa bazize covid. Mu bantu barenga 300 tumaze gupfusha, nahoze nanareba kuri malaria buriya dupfusha abantu 180 ku mwaka. 180 ku mwaka. Covid umwaka umwe urenga amezi make tumaze gupfusha abantu barenga 300. So wakumva imyaka byadutwa malaria izica umubare w'imyaka ihari, kandi covid yo ibahitanye mu mezi make cyane. Niyo mpamvu abantu bajya bavuga ngo ese ngo covid ngo ntabwo ikomeye, ariko yigereranye n'indwara nka malaria noneho yo tuzi neza ko mu minsi 3 yo guhitanya, ariko hari aho twayigejeje, ariko na covid hari aho twayigeza dufashe urwo rukingo neza. Niyo mpamvu rero abantu bikingije, cyane cyane nk'abamaze amezi arenga 6-7, ubudahangarwa nabwo hari ukuntu bugabanukaho gato. Ari nayo mpamvu twatangiye kuganira niba bitazaba ngombwa, cyane cyane kuri abandi bahora mu kazi, abaganga, abantu bakuze barengeje imyaka 50-60, badashobora noneho urengeje amezi 6 akaba yafata nka doze ya 3. Icyo nacyo turi kugitegura nubwo kitari cyatangira, kugira ngo bya bipimo byiza bimurinda 90% kuzamura abigumana igihe kirekire. Murakoze cyane. Arakoze Dr Sabin Sanzimana, umuyobozi wa RBC, yakoze guverineri w'intara y'Uburengerazuba François Bitegeko, yakoze Bishop Nzeyimana Innocent. Twabanye muri iki kiganiro ku ntambwe imaze guterwa mu bijyanye no kwirinda icyorezo cya COVID-19, ariko cyane cyane harebwa uruhare rwo kwitabira gahunda yo kwikingiza. Mugira ibihe byiza rero, kandi ubuzima buzira umuze hakomeza kubahirizwa izo ngamba.